Kundi. Kuba Ariko kuba babajije isanduku mukamurya iminwa, bababaza n'ikirago mukarya indimi, uyu mwana akiyandayanda akagura isanduku, agakarabisha n'abantu mu ntoki bavuye guhamba. Ntabwo ari igihe wamurwaje, ntabwo ari igihe wamurwaje. Si nyogokuru wawe. Muhehera nkagirane. Warwaje agata ni nyogokuru wawe. Mwabyanga, Mwajya mwagira mureka ikimenyane muhuza. Umva nkubwire. Naba anko barabizi. Anko iki? Nyogokuru yari afite imirima ye, kuki ataguhaye imwe muri iyi? Ni imitungo ya data, agabanya ibyo ngibyo, ntabwo twabyemera. Bakenyereye ku murima. Mureke Mugabane mbabwire, ntabwo mureke birimo. mbabwire rero. Tuwugabane nawo. Ugabana natwe. Ibyo twakora nabyo n'ibirimo, dusuke hasi pasu pasu, 50 50, twese turi abakobwa bagererwa. Munyumve rero mwabana. Gakobane n'ibiheri. Ibi bintu mwirinde kubizambaguza. Ubu nkungu nanze kubizanamo abayobozi muri ibintu byagakwiye Niba kuba ngombwa baza pe, ko ntabwo ntabwo uragiye. Yewe, uraduhira mu Muzane duhere hano, duhere Uvuge. duhere. Mwumve se. Twese turi abana. Shahu, ndarwaye, ndarwaye, mumbabarire mwe kunduhira mu matwi. Papa, bwiriza imbwakazi zawe, nta Nawe uriyo, nawe uriyo. Ziramenyana, ziramenyana. Nawe uri kurengera pe, nawe uri kurengera. Nta murima watwara Kurengera umwe iki? disi we. Kurengera rwose. Mbabarira nawe. Atwara umurima, dusubire twongere tugabane. Nawe Nta soni. uzibe wowe, none iyo Nyogokuru bigeze wowe uri kuri wowe. kurata, nyogokuru uri Wowe, kurata. wowe. Twese ni nyogokuru wacu. Twese ni nyogokuru wacu. Ibyo byose wamukoreye nuko wari Wagiye i ubikeneye. Kigali, ugiye kwa Namayo, uta epfo na ruguru, baguhamagaye uvugaga ngo nanjye ngo ubuzima burankomereye. We ntabwo ejo bundi wavuyeyo, none Nari ukaza nzi ubuzima unakwemeye. Ubwo rero Gakurwemo Nawe nyababyeyi. gakurwamo nyababyeyi sha, wese ntabifite. Umva se. Kereka n'abayikuranyemo n'uriya mwana. Muceceke. Byamunaniye Si kubyara. ubwo bwoko wakuma muri gushondana gutyo muri Imirima, imirima. Umva nkubwire, nakubona utabona nkubaha ukajya aho ni mukuru wanjye, njyewe nawe twabonana. Wibera uriya murima hano, wongera Njye urabona. Umva, garuka hano. Nasi wibeshye. Nawe Wongere si hafi. taza nibyo. Hafi. Nta soni umva, ni njye nawe Uriya murima tukagabana hano. Mutarebye papa, dore indwara. Musubiriye mu buriri. Musigaho, musigaho, dore Musubiriye mu buriri. indwara. Mana, Eh. Mana, uretse. Muceceke rero. Twese turacyagukeneye. Mwacecetse, Hari ushaka ibintu ko bikeneye indwara gusobanuka ziyongera hano. zikikuba. Hano hari ibintu bitari byasobanuka. Ceceka. Muceceke papa, dusobanure. Ikindi kintu gihari kumva zuba kugeza amagingaga, nubwo muri kumumiramiranya, muri kumwiyenzaho kugereza ubu, niwe umenyaga ngo ndanywa igikoma, niwe umenyaga ngo ndagirane. Kubw'iyo mpamvu rero araherwaho mu kugenerwa uriya murima. Birashoboka pe. Uriya murima gweragamo toni y'ibishimbo na toni 2 z'amasaka, uri ku Kakiyaga. Ntabwo biri bushoboke. Uraherera Hano kuri hantu Zuba. nta muyobozi arahaza rwose. Ntabwo Wewe. byavamo, ntabwo byavamo. Twese ntabwo turi abana, uri guhera hagati njyewe. Mwazibye bakababwira ibyanyu. Mpereye kuri Ayo, Zuba, yabaye ko kugenda ku ndindutse. murongo. Mureke twese. Nanjye meraho ninjye mukuru. Mucecekere. Byose ni ibi. Yego, gura rwa mbere go nubwe ni nyirakuru wagumuhaye atari yagwengera. Ubwo avuyeho. Eh. Uramuhaye, avuyeho. Urajana ku gasi. Kariya nawe ujya umbaba, kariya gasi kateraho n'ingemeri Nawe. y'ibishyimbo, njyewe urakama ngo nkamazi. Shikira ku rutare. Ntabwo byashoboka, hari ahantu ntabwo Ku nahemera. gasi sha. Murabeshya. Ufite ubutaka bwinshi Hararaye bwiza. ubwirira urahuze nawe wajya Kumva barimo gusaba. Urajana mu irimbi. Ah ko papa, mwirimbi koko ubu Ubutaka bwiza Ngo ugabanya abana b'abakobwa Mwirimbi n'umuhungu hariya umwe koko. umwe. Nyoko namara kubora uzahinga Kariya hejuru. gasi njye Mbese najya ubwo kuba yuma hahandi hepfo hameze neza, ubwo hahinga. Hepfo hehe? Hepfo yo Aratumva. kwirimbi. Njye nyihera ku kiryogo, mu kinyogo niviremo Mu nigende. kinyogo harashikira uyu mwana. Ariko ye none se ko numva imirimo yose uyitanze, noneho njye ndafata. Twanze ku gasi. Naho nafata pe. None mu Nawe kinyogo ku gasi uheruka guhinga aho ryari pavugishije. Ishikirire ku gasi. Naho nashyikira nafate ku gasi ariwe. Ntaho Ku mfa. gasi njyewe. Ndetse ndapfa. Ah, najye ku gasi ariwe, najya mu Mwirimbi kidogo. koko. Si nk'ubura kwirimbira. ukuhanga nupfa uzahambwa. Nzaba ndora nimwe. Njyewe nyihera mu kinyoga bariho njya kwihera. Mu kinyogo guriya mutabo gumwe. Nta kibazo, upfa kuba wera urama ku gasi hatavamo n'ingemeri y'ibishyimbo, urahama njye kuhamaze. Ngaho Papa, njyewe mwumvikana. utampaye uriya murima Ntabyo wo munsi numvikana y'umuvu. naho, ntabwo mfata ku Nta gasi. nubwo byavamo. Bisubiramo, simfata ku gasi. Ntabwo Simfata ku byakunda. gasi inshuro 100, 1000, 200. Ni wowe mutoya ugomba Simfata ku gasi. kuhafata. Ni wowe Mutoya mutoya. nawe, ntabwo mfata ku gasi. Uracyari umwana. Uriya mwana niwe ugiye ku gasi. Umva we. Njye murahama. Zuba, guriya murima gwawe Mukuranire. tugiye kubihindura, mugiye kugusatura. Uheho uyu nguyu agace n'uyu nguyu umuha agace. Oya, oya. None biragenda gute? Oya pe. Ko bari Oya. kuhanga? Abo bajya wumvikana Ariko zu. papa, wigize wumva inkurarwobo bayigabana wowe? Aho wabere wigize wumva bayigabana? Ariko iyo nkuracyobo ni nkuracyobo nyabagendwa. Umva, icyo nzi ni uko nzi ko ba muyama bahazi na ba tante bahazi. Ntabwo nirwa maburana namwe shiri. Uriya murima Ntabwo nirwa imitungo yose maburana. yataye, ugomba kuyigabanya. Ibyo birabareba dore nguwo. Ntabwo byashoboka. Nta nubwo Nguwo byakunda. ajya kubabyara nk'inyanja wagira ngo muri Mwumve rero, muri nta tegeko rihari. Kuri Umva Furaha, Nanjye kwirinda. muceceke munyumve. Ubundi nta nuko nimbagiriye impuhwe, nta tegeko rihari ryo guha umwana ku ngufu. Murakoze. Waba waragize uturi igice uri igiki, ntawe ntariha amashuri, ababaye ingegera ibyo birabareba, sibyo? Nkawe wabaye inda ufite imyaka 9. Mbese Ese pa ku ishuri ryari Reka mbanze ryananiye? nkubaze. Byakunaniye icyo wowe wabuze ayo kwishyura. Ngaho wimpa mwirimbi rero, urebera ahantu heza nanjye mfata ahantu Uja bazanjyana. kuryamana n'umuzamu w'ikigo. Reka mbanze nkubaze. None uranga kuduha. Nkawe uri kuvuga iki? Uraduha. Jya kuvugira mu Uranga rugo kuduha. rwawe. Njye ntabwo narusubiramo, ndi hano kwa data, nuhanyirukana none uzambwira hunge se Rero wabyaye. mbo ndanzuye, mwese mwese ibyo nimbahaye ndabibatse. Ngiye kubiha Goreti nimba zanze zose zose. Yego ye. Ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ntabwo wayihingamo. Wakujya uri muzima. Kwaka amasambu yose uyahe uriya. Uza kuduza. Ariko yabaye umugore wawe tubimenye, yabaye inshuti cyawe tubimenye. Tureke gute ko mumuzi ko uyu mwana ageze hano akiri Ahubwo horana ijori nyina umwana ubona yamutaye? gutyo uramusesera. None ubwo twebwe uratwihakanye. Umwinjiramo. Ngo iki? Utwe uratwihakanye, ntabwo tukiri abana bawe tubimenye. Twese. Erega muri gutesha papa umutwe. Kuko turi kumurya. Ubwo nta mukobwa mwiza mu rugo. Wisanisha ubwonko, atesha umutwe, niyo mpamvu Ndakwiyana. Nta ntambara. Urwana ariko ntabwo uri bubone guhura. Ahageze haza bidashoboka, n'ibyo birimo ibyo kuvuga ngo yose barayihaye ntibibaho, ntanakubye uri muzima ntanakwica. Reka mbereke none. Nanigeneye mbiye muri Umva se. biza. Mutuze mushire ubwenge kujya mugende mutekereze mwiganize namwe nandi ubwo gahunda mfashe. Wanyiherenge nkivira. Oya. Yewe Nzazi papa, nkeneye no kubaka, ndashaka kiriya kibanza kiri haruguru y'umuhanda. nja kubaka Hariya ikuzimu ndahashaka. rindagira. Nta n'undi waha. Nzazibagabanya napfuye, nimpfa buri wese azaza ambwire aho ashaka nzahamuha. Naho mu murwa ku kazi ukoraga mwantungure n'icupa mu kazi bwoko ki? Biri aha bari ukwihinga. Baheruka bagenda bakigendera, nta n'uzaga kukwitaho. Rero- Ntabwo Amwitaho ntabwo muba muhari. Ese ubundi uwo nguwo ko Waduhari nyine, yataye umugabo tugomba no yabanje kuba akajya duhari no kwita ku ku bindi mugabo we? Dore shahu. Umugabo wanjye yarananiye, ngomba kwita kuri data. Ziba ngo yamukubise urushi mu matama ngo ubwo azinga Ako pari ibikapu ngo ukuntu arataha. yangize njyewe uri kubona ndindushye ku buryo najya gupfa. Wakina- Erega uba wazanye umushinga. Nuko ufite Mbabarira. iyogi. Mukuru wanyu ko yemeye agapfirayo mu rugo rwe. Ni akazi kashoboye kwihangana, njyewe ntabyo nshoboye. Maze rero mwabana mwe, cyatumye mbatumaho murukumva genda gukeza, ndavamo isaha ku isaha ntegereje ifirimbi yanjye. Ndwaye indwara bambwiye ku bitaro ngo ni indwara 140, nizo ndwaye. Baga inyonjoro, baga impande, imitsi, nta mutsi ngo gugikorana n'ubundi. Ubwonko bwanjye ngo busigaye burakontororana no mu buzutu. Ndumva ugeze ahabaho. Mbese ngo ubundi ari bishoboka bankuraho amaboko n'amaguru nkabona ubutekereza ibintu bizima, cyangwa bakanca igihanga bakajya bakinterekaho hari ikintu ngiye kuvugana n'umuntu. Ikindi basanze ngo udutsinsino twanje turushwa ubwenge n'ingoma z'amatwi, amenyo go ngo ngatunze atari nk'aganje. Mu nda Ibihaha byo mu nda ngo harimo amasarabwayi 6. Numva ari byo biza. Ese wayamize ryari kandi? Sinzi icyo gamaze rukumba niko Goreti we urakwicara aho ngaho. Mbabare ntanyegere. Wari uri hehe? Munyegere. Ese yaje kumarira. Ariko muhoraga mugucocorana muri gufiki. Se batumye inama y'umuryango ibyo nazirikana. Papa uraje kugira icyangwa. Namwe mujye mugerageza. Dore rero. Ushingira uzakugeza. Kwiyamye wowe nakwiyamye. Ngo ni ukuntu utari Mwumve mwampisimo. Murukumva dore icyatumye rero mbatumaho, mfite uturima murabizi, nsigaranye uturima dutandatu. Rero ndi kugira ngo buri wese mubwirahe hakiri kare, munsi navuye mu mubiri mutazaja kuharwanira muri kumarana. Murukumva? Ndaka ijambo papa. Irihe? Njyewe hari umurima utemerewe gutanga, twagabana ibindi. Hari umurima wanjye utemerewe gutanga, waceceka mvuge, natse ijambo uri hano. Umurima nkingura nyogokuru wanjye, hari umurima banyemerewe w'inkurarwobo, mugomba rero kuwuma mutawugabanya. Ubwo bwo kwa gundi bakwemereye? Yego. Buriya bakwemereye ntacyo, ubwo sisi guhari ngo guri ku ruhande rwose. Uwuhe muvuze? Uwuhe murima? Handi bamwe mu Munyakigezi. Tuje kugabana hano, muzane imirima yose musukano tugabane. Uzi ko ushira isoni muko, njyewe nkurarwobo nyogokuru. Ibyo ntabwo biri gukora hano, tuje kugabana. Ndakwiyamye, ndakwiyamye. Gufata imirima yacu hano. Gasopo n'ubuzima bwahasigara. Nawe gasopo, yababa we. Murafata Ku imirima izina yacu. ry'Imana. Niko Papa, furaha we. ntabwo byakunda. Kuba Ariko reka- kuba babajije isanduku mukamurya iminwa, bababaza n'ikirago mukarya indimi, uyu mwana akiyandayanda akagura isanduku agakarabisha n'abantu mu ntoki bavuye guhamba. Ntabwo ari igihe wamurwaje, ntabwo ari igihe wamurwaje. Si nyogokuru wawe. Muhehera nkagirane. Warwaze agata ni nyogokuru wawe. Mwabyanga, Mujya mwagira mureka ikimenyane, muzane hano Umva tugabane. nkubwire. Naba anko barabizi. Anko iki? Nyogokuru yari afite imirima ye, kuki ataguhaye imwe muri iyi? Ni imitungo ya data, agabanya ibyo ngibyo, ntabwo twabyemera. Bakenyereye ku murima. Mureke Kugabana mbabwire, ntabwo mureke birimo. mbabwire rero. Tuwugabane nawo. Ugabana nande? Ibyo twakwemera ibyo n'ibirimo, dusuke hasi pasu pasu, 50 50, twese turi abakobwa bagererwa. Munyumve rero mwabana. Gakobane n'ibiheri. Ibi bintu mwirinde kubizambaguza. Ubu nkungu nanze kubizanamo abayobozi muri ibintu byagakwiye Niba kuba ngombwa baze pe, ko ntabwo 50, 50. Ntabwo uragiye. Yewe, uraduhira mu Muzane duhere hano, duhere Uvuge. duhere. Mwumve se. Twese turi abana. Shahu, ndarwaye, ndarwaye, mumbabarire mwe kunduhira mu matwi. Papa, bwiriza imbwakazi zawe, nta Nawe uriyo, nawe uriyo. Ziramenyana, ziramenyana. Nawe uri kurengera pe, nawe uri kurengera. Nta murima watwara Kurengera umwe iki? disi we. Kurengera rwose. Mbabarira nawe. Atwara umurima, dusubire twongere tugabane. Nawe Nta soni. uzibe wowe, none iyo Nyogokuru bigeze wowe uri kuri wowe. kurata, nyogokuru uri Wowe, kurata. wowe. Twese ni nyogokuru wacu. Twese ni nyogokuru wacu. Ibyo byose wamukoreye nuko wari Wagiye i ubikeneye. Kigali, ugiye kwanamayo, uta epfo na ruguru, baguhamagaye uvugaga ngo nanjye ngo ubuzima burankomereye. We ntabwo ejo bundi wavuyeyo, none Nari ukaza nzi ubuzima unakwemeye. Ubwo rero Gakurwemo Nawe nyababyeyi. gakurwamo nyababyeyi sha, wese ntabifite. Umva se. Kereka n'abarikuranyemo n'uriya mwana. Muceceke. Byamunaniye kubyara. Si ubwo koko wakuma mugushondana gutyo muri- Imirima, umva nkubwire, nakubona utabona nkubaha ukajya aho ni mukuru wanjye, njyewe nawe twabonana. Wibera uriya murima hano, wongere Njyewe usubire. Umva, garuka hano. Nasi wibeshye. Nawe Wongere si hafi. taza nibyo. Hafi. Nta Si soni igicucu. umva, ni njye nawe baguha. Rwose mwarekeye mutarebye papa, dore indwara. Musubiriye mu buriri. Musigaho, musigaho, dore Musubiriye mu buriri. Mana, mana, uretse. Muceceke rero. Twese turacyagukeneye. Mwacecetse, Hari mushaka ibintu ko bikeneye indwara gusobanuka ziyongera hano. zikikuba. Hano hari ibintu bitari byasobanuka. Ceceka. Muceceke papa, dusobanure. Ikindi kintu gihari kumva zuba kugeza magingaga, nubwo muri kumumiramiranya, muri kumwiyenzaho, kugeza ubu niwe umenyaga ngo ndanywa igikoma, niwe umenyaga ngo ndagirane. Kubw'iyo mpamvu rero araherwaho mu kugenerwa uriya murima. Birashoboka pe. Uriya murima gweragamo toni y'ibishimbo na toni 2 z'amasaka, uri ku Kakiyaga. Ntabwo biri bushoboke. Uraherera Hano kuri hantu Zuba. nta muyobozi arahaza rwose. Ntabwo Weho. byavamo, ntabwo byavamo. Rwose ntabwo turi abana, uri guhera hagati njyewe. Mwazibye bakababwira ibyanyu. Mpereye kuri Zuba, Uyobewe ko ngenda ku ndindutse. murongo. Mureke twese. Nanjye mperaho ninjye mukuru. Muceceke Rwose ni rero. ibi. Yego, gura rwa mbere go nubwo ni nyirakuru wagumuhaye atari yagwengera. Ubwo avuyeho. Eh. Uramuhaye, avuyeho. Urajana ku gasi. Karagakopa nawe ujya umbaba, karagasi kateraho n'ingemeri Nawe. y'ibishyimbo, njyewe urakama ngo nkamazi. Shikira ku rutare. Ntabwo byashoboka, hari ahantu ntabwo Ku nahemera. gasi sha. Murabeshya. Ufite ubutaka bwinshi Kararaye bwiza. ubwirira urahuze nawe wanjye. Kumva barimo gusaba. Urajana mu irimbi. Ako papa, mwirimbi koko ubu Ubutaka bwiza Ngo ugabanya iki? abana b'abakobwa Mwirimbi n'umuhungu hariya koko. umwe Nyoko namara kubora uzahinga hejuru. Mbese ubwo wiyuma hahandi hepfo hameze neza, ubu hahinga Hepfo hehe? Hepfo yo Ratumva kwirimbi. njye nyihera ku kiryogo, mu kinyogo niviremo nigende. Kinyoko harashikira uyu mwana. Ariko ye none se ko numva imirimo yose uyitanze, noneho njye ndafata Wanze ku gasi. Naho nafata pe. None mu Nawe kinyogo- ku gasi uheruka guhinga aho ryari pavugishije. Ishikirire ku gasi. Naho nashyikira nafate ku gasi ariwe ku gasi njyewe. Ariko Najye ku gasi ariwe, ndajya mu Mwirimbi kidogo. koko Si nk'ubura kwirimbira. ukuhanga nupfa uzahambwa. Nzaba ndora ni mwene. Njyewe nyihera mu kinyogo aba ariho njya kwihinga. Mu kinyogo guriya mutabo gumwe. Nta kibazo, upfa kuba wera urama ku gasi hatavamo n'ingemeri y'ibishyimbo, urahama njye kuhamaze. Ngaho Njyewe mwumvikane. utampaye uriya murima Ntabyo wa munsi numvikana y'umuvu. naho, ntabwo mfata ku Nta gasi. nubwo byavamo. Bisubiramo, simfata ku gasi. Ntabwo Simfata ku gasi inshuro 100, 1000, 200. Ni wowe mutoya ugomba Simfata ku kuhafata. gasi. Ni wowe Mutoya mutoya. nawe, ntabwo mfata ku gasi. Uracyari umwana. Uriya mwana niwe ujya kwa ku gasi. Umva we. Njye murahama. Zuba, guriya murima gwawe Mukuranire. tugiye kubihindura, mugiye kugusatura, uheho uyu nguyu agace Oya, n'uyu nguyu umuha agace. Oya, oya. None biragenda gute? Oya pe. Ko bari kuhanga? Abo bajya wumvikana. Ariko Zuba. papa, wigize wumva inkurarwobo bayigabana? Wowe aho wabereye wigize wumva bayigabana? Ariko iyo nkuracyobo ni nkuracyobo nyabagendwa. Wumva icyo nzi ni uko nzi ko ba muyama bahazi na ba tante bahazi. Ntabwo nirwa maburana namwe shiri. Uriya murima Ntabwo nirwa imitungo yose maburana. ya ugomba Ibyo birabareba dore nguwo. Ntabwo byashoboka. Nta nubwo Nguwo byakunda. ajya kubabyara nk'inyanja wagira ngo muri Mwumve rero, muri nta tegeko rihari. Kuri Umva furaha. Nanjye kwirimbi. Muceceke mu nyumve. Ubundi nta nuko nimbagiriye impuhwe, nta tegeko rihari ryo guha umwana ku ngufu. Murakoze. Waba waragize uturigi curigiki, ntawe ntariha amashuri, ababaye ingegera ibyo birabareba, sibyo? Nkawe wabaye inda ufite imyaka 9. Mbese Ese pa ko ishuri ryari Reka mbanze ryananiye? nkubaze. Byakunaniye icyo wowe wabuze ayo kwishyura. Ngaho wimpa mwirimbi rero, urebera ahantu heza, nanjye mfata ahantu Uja bazajya. kuryamana n'umuzamu w'ikigo. Reka mbanze nkubaze. None uranga kuduha. Nkawe uri kuvuga iki? Uraduha. Jya kuvugira mu Uranga rugo kuduha. rwawe. Njye ntabwo narusubiramo, ndi hano kwa data, nuhanyirukana noneho uzambwira hunge si wowe Rero wabyaye. mbo ndanzuye, mwese mwese ibyo nimbahaye ndabibatse. Ngiye kubiha goreti nimba zanze zose zose. Yego ye. Ntabwo ibyo bintu byashoboka. Ntabwo wayihingamo. Wakujya uri muzima. Kwaka amasambu yose uyahe uriya. Uza kuduzungura. Ariko yabaye umugore wawe tubimenye, yabaye inshuti cyawe tubimenye. Tureke gute ko mumuzi ko uyu mwana ageze hano akiri Ahubwo idori horana nyina umwana ubona yamutaye? gutyo uramusesera. Noneho ubwo twebwe uratwihakanye. Umwinjiramo. Ngo iki? Utwo uratwihakanye, ntabwo tukiri abana bawe, tubimenye. Twese. Erega muri gutesha papa umutwe. Kuko turi kumujya. Umutwe batesha. Ubwo nawe umukobwa mwiza mu rugo. Wisanisha ubwonko, atesha umutwe, Reka niyo kurwana mpamvu hano. wacu Nta ntambara. Kurwana ariko ntabwo uri bubone guhura. Ahageze haza agashoboka n'ibyo birimo, ibyo kuvuga ngo yose barayihaye ntibibaho, ntanakujya uri muzima, ntanakwica. Reka mbereke none. Nanigeneye mbiye muri Umva se. biza. Mutuze mushire ubwenge kujya mugende mutekereze mwiganize namwe nandi ubwo gahunda mfashe. Wanyiherenge nkivira. Oya. Yewe Nzazi. papa, nkeneye no kubaka, ndashaka kiriya kibanza kiri haruguru y'umuhanda. Nja kubaka Hariya ikuzimu. ndahashaka. Rindagira. Nta n'undi waha. Nzazibagabanya napfuye, nimpfa buri wese azaza ambwire aho ashaka nzahamuha. Kasi nawe uri hano se? Mbese waje ryari wowe? Uri iwanyu? Ahubwo nagira ngo uri iwawe, ngo uri iwanyu. Ndi iwacu. Mbese iwanyu waje kuhakora iki? Kicazwa se, yicazwa ureka kuburana. Kugira ngo simvuge se ni ruswa yo kugira ngo umbwire ngo nicare? Vuga, ninde ukubujije kuvuga kandi? None se wava mu rugo n'iki rwawe kandi ukaza kwicara aha ngaha? Urugo rurananiye pe. Noneho mva narihanganye, ndihangana, ndagaragurika, ndakubitwa, ariko ubu noneho ndangiye. Umanitse amaboko, uvuye mu rugo rwawe uje kwicara iwanyu, iwanyu, iwanyu mu rugo. Ndetse si iwacu nyine. Ese ubwo uragira ngo ni wowe mugore wenyine wagize ibibazo mu ngo? Ubu se ngiye ko ntaza ngo twicarane, ngiye nta uragira ngo si nta bibazo ngira mu mbabarira rugo? kwihangana. Aho noneho Mana yanjye, meze sawa, kwiteze. Nanjye sinzi, yarimo ambwira ngo agomba kuba ari iwawe, nanjye sinzi igihe yaziye. Ubwo uzi ngewe ibibazo mfite se mu rugo rwanjye? Wowe Nkuyemo umwenda ngiye nkakwereka, wowe ni wowe wanyereka n'agasebe nanjye nakwereka aho ndi kubabara. None kuko ntagarukanye ngo tugumane hano mu rugo. Ndajya kwicwa n'inkoni se kuko nta data mfite. Data arahari kandi afite ibyo kungaburira, nzicara njye. Hari umwana uri kubona meza. Nuko yewe umuntu ungana gutya yicare ku hasi. Ese ngo Ntabwo byagenze? noneho naragenda ndabona. Komera bujeni. Bite se? So wageze aha ngaha usanga Mpageze none aha ngaha. Nunje numva mufite agasaku, reka reka reka. Dore Udasakuza ari kumbwira ngo narawe hari umuntu Uri utabikora. kumbangamira, uri kumbangamira. Nte Ntuzi uzicara hano n'umwana yicare n'abana bicare hano, natwe tuze tuhicarire. Mbese njye ntabwo ndi umwana. Hanyuma se wowe ugize urugo rwawe? Umva bari mu amahoro ni amahoro. Njye ndumiwe koko. Niba urugo rwananiye ntabwo ari njye wa nyuma, nta nubwo ari njye wa Mugabanye nyuma. urusaku Ndakwiyama. twumvikane. Ubundi hagati aho muri Ikibazo ni uyu muntu waje kumbangamira yicara. Uzi ko ibiryo najyaga nijoro ibyana byawe bibyuka bibirya. Ese ndi kukubangamira? Abana bawe babyuka ibiryo najyaga, abana bawe babyuka babirya. Icara hano ku musambi, hagutwaye iki? Ariko agasuzuguro muri kugera. Iriya ntebe ntabwo ariyo papa ari bwicare, wakwicaye ku musambi. Bari bagiye barubaha se ko batajya bamenyana? Ese ubundi Ibyahangaha byose ni kimwe, uriya we nka buriya aje gute? Araryamye, numvise ari kuvuga ngo umugongo no kumujya ahubwo hanze arabura izuba rimwe agakabona. None nawe uje kumurambara iruhande ngakurira. Kumurwaza ko ndi kubona mudashoboye. Wagiye ukarera abana bawe wa mugore we, ugasubira mu rugo rwawe. Ntiyabura n'ibimurwaza. Uje kumara iki ubwo? No kuba uri hano byamurebye ahubwo byatuma Mumbarize. Wayitumiwemo? None se mwebwe Shaho, genda. Ariko uribuka ko aha ngaha nta kintu uri cyo muri uru rugo. Akajya yiba. Uribuka ko nta kintu uri cyo muri uru rugo. Nawe uravugara. Wagiye ko tutagushaka mukobwa. Ese mwebwe igihe cyose muzajya muhora muvuza induru? Birakureba, hano ni iwanyu. Barakubwiye ngo genda, hari ikindi bakubwiye? Wagiye wiba. Ese ubundi uribuka ko uri umuzanano? Genda genda, va mu bantu. Njyewe ibintu muba murimo njyewe bitananshana. Nawe ujye uceceka. Nabonye wanyu nta n'ubwenge ugira wo. Yaramukunze, niyo mpamvu yirirwa amuvuganira amuvuganira. Siko nawe ugiye kuba nka papa. Ariko si gufata umuntu mukamugira Umuntu iki? Hari uwo mama yabyaye, ariko ubona uburyo bamutonesha ari hejuru yacu twese. Twese ntabwo turabana, nta gaciro dufite. Mwagiye mushyira mu mwanya w'undi muntu. Ko numva uvuga nk'uwasadutse, wagira ngo ni isambu bacukuye mu kanwa. Ubundi data agukunda muri wowe rwego? Umva nawe ugenda ejo bundi nawe uravuga, uri mu bantu bavuga. Nubwo uri mukuru wawe ndakubaha, ariko nushaka kurengera ndazamuka ninjye bucura bw'umuryango mubyibuhe. Ariko araza ahangaha bakamutetesha bakamutonesha, reka reka, ibyo se njyewe nabivamo? Nagize ngo wowe wamuganiye umeze neza, aho ari hano usa gutwaye iki? Niyo mungano, niyo mungano. Ikintu ngukundira ntabyo uzi. Kwa nuza ajya gukora mu kazi ko mu rugo ntaho kabibye. Ikintu mbakundira, umwanya umwe mwaba mumuriho, undi mukaba mwamuvuyeho, ntimugire aho muhagarara, ntimushyushye. Kari kwica imyenda y'abana. Ariko none Mujya munsetsa kabisa. Ha! Urifata ukagenda mu gihe mu kazi. Ukagenda ujyanwe no kwiga. Uriya se umugabo amukubitira? Papa twaje. Makuru. Twaje. Muraho neza papa. Murabigore. Komera mukomere. Yego ko dafuro kugenda mu kabiyo. Twakwibutse. Nakuvuga ngo merabutsi. Bakwibutsa ariko baje gufata umutungo. Yego niko zumva bitema maze nshaka muragenda mu biyo, nararwaye ndaremba ngiye no kuva mu mwuka. Bizanye he goreti? Ni werere ari mu gikari. Mutwe meti. Aba ntabahari. Ayiwe. Sipa wanywebye ya miti nashize ku musego? Ah, zamaje zansemye za. Nawe nganyumvire, nabyutse mushyira imiti ku musego none yanze kuyinywa. Ibintu ndi kubinywa aho kugira nyirabwo bikarushaho kungagaza. Ntabwo niteguye kubipfukisha. Baraje Imiti, ufata imiti neza nk'uko muganga yabivuze, siniteguye Ariko kubipfukisha. bo bagabihore. Urukweto si rubaye iki? Swa. Ni no mu batura. Wa no wa no wa. Mubature n'ibindi. Yesu Kristo, ngaho ndashyira mu nzu, shyira mu nzu rero. Yesu, ni karibu. Ni karibu, muze mwicare, dore aho twabageneye, abandi nabo bakwigira hino, nta kibazo. Maze tubasuhuze. Ni karibu cyane rwose. Muraho, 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 mukomere, mukomere, makuru. Muraho, muraho, yego, yego. Mwaba mwicaye. Muraho, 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 mukomere, mukomere. Abandi mwanyura hano. Muraho, kizuba zuba, muraho, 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 twaramukanyije. Muraho, muraho, yego, yego, muraho, muraho. Wari urahagiye he? Mushire mu nzu. Ese ko mutinjije mu nzu ibyo bintu kibayizanye ituzu? Yewe, mugenda ewe. Ku meza aba ariyo hirya, nta muri mu izuba ryinshi, na hano hari imyanya. Yewe, mukomere, mukomere. Nyine reka kundangariza inzu igekaho, dore bwira neza. Urugendo rwagenze neza? Ni amahoro rwose, tubonye tuhashyika amahoro. Yego, yego. Namwe muri aho se? Eh? Namwe muri aho? Turi aho, nta kibazo. Iminsi yari ibaye myinshi. Bo rero tubahaye ikaze, mwisange mwisanzure, mushaka musandaguza ibyo musanze. Turi mu rugo rugari, ni urugo tubaga mu bantu, tubaga mu bintu. Urabona ko ari urugo rufite umuco, ni urugo bo mu migisha myinshi nahawe na Rurema. Hari umugisha wo kuba mfite urukiryi rwiza, nje rukiryi inaha rwibaruka abakobwa n'abahungu beza. Cyane rwose, cyane. Ni uko mwatambika munsi y'inzu no mu miharuro no mu migondero z'inzu. Nkagira urutoki rwiza rero rw'ingaga. Nkagira inka nziza z'impenda, zimwe nkamira abo nshira akarutega n'abo nugamisha inzu imvura nijoro riguye, n'abo nibarutse. Mbese nkagira ibintu byinshi. Ngira ngo twarabivuze ubushize, ninjiye muntu wa mbere inaha ufite abakobwa beza bameze nk'Abaheburayo batajaga mu byuma bagiye kubyara. Cyane rwose. Njyana mwavuze ko buriya kuganura urugo atari ukwibesha, ubwo umuryango ni umuryango utagira amaziri, uko waba uri kose cenza hari amakakuzanye. Rero ni karibu mwisange, igihe nikigera ntagire uniganwa n'ijambo, muratubwirira ibagenza. Mumpera amashyi umusaza. Kagira inka rwose, kagira inka. Muzehe rero urakoze ku ijambo ryiza tugejejeho, duha n'ikaze. Yego. Mu by'ukuri twatereye imisozi myinshi, turenga ibibaya, tuzamuka iyindi, tuje mu rugo rwanyu. Yego. Mu by'ukuri urugo rwanyu ni urugo dusanze rw'umugisha, imvura iragwa. Biragaragara ko rwose murahinga mukeza nk'uko nabitwibwiriye. Rero urabona ko tugeze hano turi umuryango mugari. Turi umuryango mugari rwose, kandi ijambo rituzanye naryo turi bagezeho mu mwanya uri imbere. Ni ijambo naryo rifite imbaraga rwose, kandi ritaje ryonyine, ryaje rifite ibindi biriherekeje. Yego. Rero muri uko kuganira rwose jye nabanza kubashimira ku ikaze muduhaye. Ubu ntabwo ntabwo turakira abashyitsi, ubu twabaye abasangwa mu rugo. Hano nazanyemo abakobwa, nazanyemo abasore. Oya, nta kibazo rwose, ntabwo ngushoye mu rubanza, ahubwo nguhaye umwanya ngo ubanze. Cyane rwose. Banza hatagira gutanga akantu ugasanga bamugana ko wundi wagiye gutira imfizi ageze yararondogora, haba haje uw'inkonkobotsi ati njikinzanye n'iki, barayereranye. Bose ibyo ngibyo byo niko bimeze. Rero hambere aha Ariko nagira ngo mbanze mbasabe, nyakubahwa muzehe Bijiho Bija. Yego. Iri jambo ngiye kuvuga ndivuge mpagaze. Mu by'ukuri sinteje impagarara mu rugo rwanyu. Warivuga uryamye, warivuga usutamye. Murakoze rwose bakumpera amashyi kunyemereye. Muzehe rero Bijiyo Bija, nk'uko nari ntanye bikubwira, ukubona tuje hano mu by'ukuri ntabwo duhari ubwacu, ahubwo tuziye umuryango wa Barajiginywa. Mu minsi iciyeho yatubwiye ko mufite igitaramo mumazemo iminsi, igitaramo cyo kwizihiza ndetse no kwishimira ibyo mwagezeho mu gihembwe gishize cy'ihinga. Aribwo natwe twavuze ngo reka dufate intambwe. Mu by'ukuri uriya muryango twari tubanye neza, natwe duterere intambwe umusaza nk'uko yadutumye, tube twagera hano tuzane n'ubutumwa yaduhaye, kuko ntabwo twaje gutyo gusa, hari indi mpamvu yaduhaye nyuma twaje dufite. Ariyo mpamvu rero twavuze ngo reka tuze, turaza turahagera. Mbere yuko nkomeza, nkaba nifuzaga ko nasaba bashiki banjye twazanye batwohereranyije na muzehe ko bazana mu by'ukuri iyo mpano nziza yaduhaye kugira ngo tugushyikirize. Tubabwire ngo mukomerezeho, ntimuzagire inyota rwose ubwo muzaba musubiye mu musiri, kandi ibyo mwagezeho mu ihinga natwe rwose hakurya y'umusozi bitugeraho. Mukomeze rwose mugire ishya n'ihirwe mu byo Iyi mukora. ni intwererano? Si nshaka kumesobanukirwa ni Iyo iki? ntabwo ari intwererano, ahubwo ni nk'akantu k'agashimwe ko kugira ngo akwereke ko ibyo mwakoze natwe twabibonye kandi natwe byatugezeho, kuko iyo mwasaruye mu by'ukuri ntabwo mubikoresha byo no mu bigega. Nta natwe kibazo. tukohereza. Nshirira mu nzu. Twayakiye rwose. Murakoze. Ubwo umuryango wanyu ni umuryango duhana ibintu, duhana inka, duhana imyaka. Mu by'ukuri muzehe yambwiye ngo mbashimire rwose, mbabwire ngo mukomereze aho, kandi namwe aho muzamukenera arahari mu Nta gitaramo kibazo. cyanyu, nubwo atagize imbaraga zo kuhagera, ariko ku mutima muri kumwe. Yego. Murakoze cyane. Rero icyo kimwe mu byo twakuye natwe mu bihingwa, mu byo twakoreshejemo igihembwe gishize, umusaza yaduhaye ngo tubashyikirize kandi mushyire mu bindi. Nafatiraho nkaba nabashimira ariko mu gihe muza kubona umwanya, mu mwanya uri imbere mwaza kongera mukampa umwanya, nkababwira irindi jambo mu by'ukuri, kuko hari irindi jambo rikomeye rwose rifite imbaraga naryo nashaka kuza kubagezaho. Rero dukomeze tuganire kandi mwaduhaye ikaze, mwakoze. Ubwo nimuza kubishobora babyeyi, muraza kujya mu ijambo twongere tuganire. Murakoze. Yego. Nyakubahwa Karori hagarariye umuryango rwa Barajigina, bo nabashimiye ko mwatekereje ko u Rwanda rwacu rwo rutemba amata n'ubuki, bitari ngombwa ko umuntu yagendera mugenzi w'inkokora zireba inyuma. Twayakiye rwose. Bo rero nanjye hano narihaye, tugira amazimano yo kwakiza abashitsi, tukagira n'amafunguro yo kwakiza abashonje, sibyo? Nkunze 5 miliyari, oya, ni 10 miliyoni kuri oya, ni 6 miliyoni kuri konti. Mva ko rero ntoroshe, mfite hegitari 6, nkagira ibiryo byo guha abantu n'ibyo guha inyoni. Urumva narihaye mu bakungu inaha, ninjiye perezida w'abagaga mw'aka gace tamabi aho ibyago mabi nagakoramo. Ubwo rero urumva ko nanje ntajegajega, ntapfa kunyogora uko wishakiye. Bo ntaco, umwanya w'ijambo wowe niwumva ushaka kugira icyo uvuga, ntaco, uhawe ikaze, uhawe karibu. Dore n'igihe kiri kwihuta, kandi murataha, kandi nanjye murataha kure, nta kibazo rwose, ijambo urarihawe. Murakoze cyane. Mumpere musaza Bijabija amashyi rwose rwose rwose. Musaza Bijabija arakoze. Mu buryo bwo kubaha icyubahiro n'umuryango twaje dusanga, muranyemera nongere ijambo umusaza yantumye. Ndivuge mpagaze. Umusaza rero Bijobija, murakoze cyane kuduha umwanya, ariko mbere yuko nkomeza reka nsabe mushiki wanjye twazanye, umusangirangendo, nzanire inzoga umusaza yaduhaye kugira ngo tubashyikirize. Mu by'ukuri ni inzoga y'ijambo. Iyi ikaba ari inzoga umusaza yampaye ngo mbashyikirize, yuko mutwemereye kubagezaho ijambo yatubwiye ngo tubashe kuza kuribabwira. Rero muramutse mubinyemereye nabagezaho n'ubutumwa Gera yampaye hirya bundi, gato. kugira ngo bakize n'ubundi butumwa yampaye nabwo mubagezeho. Mwayikarangishije umushibusi? Oya, iyo nzoga rwose ni inzoga nziza y'amasaka y'amanyarwanda rwose, ya yandi duhinga hari iwacu. Cyangwa mwayitimburuje ibitsitsi muratimburura? Oya, iyo nzoga rwose ni inzoga y'umwimerere. Uraza ugasoma rwose urabyumva, nawe urahita ubyumva. Ukigasoma uhita wumva ko yaturutse hakurya hariya mu misozi y'iwacu. Ntaco kanyishure n'imbere ya ba nyirasenge. Murakoze cyane. Tubwire rero anzika. Rero umusore wacu mu minsi ishize ubwo yari agiye gushora inka, yagarutse mu by'ukuri afite ubutumwa bufite imbaraga. Yaje atubwira ko hari umukobwa ahabonye. Mu by'ukuri atubwira ko hari umukobwa ahuriyeyo nawe yikoreye ikibindi ava kuvoma, ariko mu by'ukuri yatubwiye ko ibiganiro baganiriye bahuje urugwiro, na nyuma yaho ngo aranamutwaza. Mu by'ukuri yaduhaye inkuru ndende irambuye, aramutwaza amugeza mu rugo. Bashobora kuba mutari muhaye sinzi, cyangwa se wenda atarahabasanze, cyangwa se yarahabasanze ariko bagasigara inyuma y'urugo kubera iby'abana murabizi, wenda yagize ubwoba bwo kwinjira, ariko aramutwaje amugereza mu rugo. Rero ubwo yamugerezaga mu rugo yasanze ari urugo rumeze neza, urugo rufite isuku, urugo rukeye, rufite umuco kandi rwakira abashyitsi neza, kuko nubwo atagezemo ariko ibyo yabonye byamweretse yuko imbere harimo abantu bose bafite umuco. Rero umuhungu wacu ntibyarangira, bakomeje kugenda baganira bishyira kera, umuhungu aza kutubwira ko hari icyo baganiye kandi babashije kugeraho. Rero umuhungu yaraje yegera umusaza aramubwira ati: "Muzehe, nta kintu nabasha kugeraho mutanshyigikiye, nta kintu nabasha kugeraho mutangendeye Ariko imbere." ntaguciye mu ijambo, nabyumvishe iyo uri kugana. Yego Ariko rwose. natwe ha umuryango gwanje bo nkubwirire ukuri rero, hashize igihe kinini duteye ishoti nyabingi dusingiye umusaraba. Amen, amen. Umuhungu twifuza agomba kuba ari icegera c'ubumana, akaba ari ihumure bagaye Imana urukumva. Cyane. Bisaba rero ngo utubwire umuhungu amazina ge ninde, yitwa nde? Umuhungu wacu rwose ni umuhungu usenga cyane, ni umuhungu bita Karaveri. Karaveri Ngendahimana Karaveri ni umuhungu rwose usenga. N'ejo bundi mu itorero ryiwe rwose baramwimitse, ubu asigaye ari umudiyakoni. Urumva rero ni n'ubwiza mu bundi. N'ubwiza mu bundi. Rero twari tuje kugira ngo nyakubahwa, njya mu minsi ishize twageze hano dufata irembo, dusaba irembo murariduha. Ubu ngubu twari tuje gutebutsa kugira ngo tubashyikirize inkwano, tubashyikirize ibisabwa kugira ngo mube mwatwemera kugira ngo tubashe gusaba umukobwa wanyu. Ica akabogi rero. Yego rwose, Akabogi. Murakoze. Tuganire aha bo nyakubahwa uhagarariye umuryango wa Ako muse, ibintu wankoze ni ibiki? Twavuganye ko mfite umurenge Sangano. Ariko si Twavuganye ko mfite umurenge Sangano. Ndetse ntabwo nakubwiye nyine, nakubwiye ko Beresi ikote ryanjye nigendere. Nyine umva. Umpereza amasaha Umva yageze. nyine. Ahandi bantegereje Hano bambuze mbabaye, nambaye ishati. uri kubona nyine. Mujye muba abasaza muhagarara ku ijambo. Ngajana jana akavuna umuheto ukabwira bwira ubonye ibyo ujana kuntiza ikoti se? Ubu kuntiza ikoti koko hari harimo akandi kazi gusa wowe ntabwo wajya gutira abana mbo. Umva se, nzirikira inyuma. Yegirirwa naje, isaha zageze. Eh? Isaha zageze, noza amafaranga yanjye. Uretse kuhazirika ubuharetse. Muzehe, hita unyishyura, agira vuba, isaha Ngareka zageze. nkweto. Uyu ni umuyobozi, uyu nguyu ni uwinjira mu nzu. Iminsi 2. Y'iki? Ariko y'iki? Ariko usiko Nyine ntabwo ninagabona. Nakubwiye ko saa 11 ndabageza hano, ntabwo ari ejo wabinyibye. Nawe jya ushyira mu gaciro, amezi angahe yose utishyura? Ko nta soni. Mba rero wa muhungu. Mu gaciro. Yewe, wowe waje uhagarariye umuryango, ubwo waje gusabira, tugiye kuba dutarutse ingingo, urukumva? Ndakumva. Nanjye uko nako nugarijwe, ibindi byose tube tubiretse, sibyo? Ntabwo nkwimye umugeni, ariko manze umbwire murakwa ngahe, manze mbemo amadeni.